Nongeye kwirwa bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu nshe zitandukanye z'isi yose. Ndabifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose. Ndabifuriza guhaha mu karonga guhirwa muri y'isi. Amakuru ngiye kubagezaho n'amakuru ababaje cyane aho mu gihugu cy'u Rwanda muri iyi minsi abantu bari kwicara ku buryo budasanzwe ndetse ugasanga uburyo bari kwicana ni uburyo rwose budasobanutse barapfubusa ndetse bamwe na bamwe rwose ukabona ko baba bashinzwe umutekano ariko bakaba bica abo barindiraga umutekano. Urugero ni muri Rutsiro aho babiri bashinzwe umutekano ku bitaro bya Murunda bashinjwa kwica umurwaza. Iyi nkuru yababaje abanyarwanda bose bayumva gusa si mu karere ka Rutsiro gusa nanone hari undi muntu ishe umuntu ubapfa inkweto. Ibi ni ibintu bikomeje kugenda bibabaza abantu bari kumva izi nkuru zose. Gusa reka duhere mu karere ka Rutsiro ubundi dukomereze kuri uwo wishe undi bapfa inkweto. Abakozi babiri bashinzwe umutekano ku bitaro bya Murunda batawe muri yombi bashinjwa kugira uruhare mu rupfu rw'umukobwa wo mu karere ka Rutsiro wari urwaje umuntu muri ibi bitaro umurambo we ukaza gutahurwa mu gihuru. Abafunzwe basanzwe bakorera sosiyete ishinzwe umutekano w'ibitaro bya Murunda naho umukobwa wishwe yitwa Nirere Florence akaba akomoka mu murenge wa Ruhango akagari ka Nyakarera. Bivugwa ko yishwe mu ijoro ryo kuwa 9 Gashyantare 2022 umurambo we ukaza kubonwa n'umusaza wari ugiye kwahirira amatungo mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya 11 Gashyantare 2022. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murunda ikizihiza Arida yemeje aya makuru atangaza ko abasekirite babiri bakekwa bamaze gutabwa muri yombi. Ata makuru y'urupfu rwa Nirere twayamenye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tuyahawe n'umuturage natwe duhamagaza ribu ngo izikore iperereza. Babiri bakekwa batawe muri yombi bakaba bafungiwe kuri sitasiyo ya ribu ya Gihango mu gihe umurambo w'uyu mukobwa wajyanwe mu bitaro bya Murunda. Amakuru aturuka mu baturage bahabereye icyaha avuga ko abo basekirite nyuma yo gufatwa umwe yiyemereye ko yajyanye uwo mukobwa iwe bakararana akaza kumererwa nabi akitaba Imana nuko afata icyemezo cyo kujya kujugunya umurambo. Ngira ngo murabyumvira neza cyane ko ibyabereye mu karere ka Rutsiro bitari bisanzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda ni ibintu rwose bitunguranye ndetse bikabibabaje aho abasekirite bishe umurwaza wari urwaje umurwayi mu bitaro bya Murunda bikabarangiza bakamujugunya mu gihuru nk'uko umwe yanabyemereye ko yamujugunye mu gihuru nubwo atasobanuye neza ko yaba yamwishe. Ibi ni ibintu bikomeje kugenda biba cyane rwose akaba ari ibintu biri kugenda biba mu buryo budasanzwe. Ibindi bibabaje noneho mu karere ka Rutsiro nanone umusore yafashwe akekwaho kwica mugenzi we bapfa inkweto. Ibi ni ibintu byabereye mu karere kamwe yaba bariya babiri bakekwaho kwica umurwaza ndetse n'uyu musore wafashwe akeka kwica mugenzi we bapfa inkweto. Uyu ni umusore wo mu karere ka Rutsiro ufite imyaka 18 akaba afunzwe akurikiranyweho kugira uruhare mu rupfu rwa mugenzi we w'imyaka 19 wari wamutije inkweto bikaza kuvamo amakimbirane. Wapfuye n'ukekwa bose bari batuye mu mudugudu wa Nyabishongo akagari ka Kivugiza umurenge wa Nyabirasi. Aya makuru yamenyekanye mu ijoro ryo kuri uyu wa 11 Gashyantare 2022 ubwo ababyeyi b'uwo musore basangaga yitabye Imana mu gihe yari yatashye babona nta kibazo afite yatashye rwose nta kibazo na kimwe afite. Bivugwa ko bakurikiranye bagasanga yari yarwanye na mugenzi we bapfa inkweto yari yamutije.
niyo dusenga jire umunyabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Nyabirasi yemeje aya makuru asaba abaturage kwirinda ibyaha n'abafitanye ibibazo bakirinda kwihanira yakomeje asaba abaturage kwirinda ibyaha ndetse n'abafitanye ibibazo bakabimenyesha ubuyobozi kuko bihabwa umurongo muzima. Umurambo wa nyakwigendera ukaba warashyinguwe kuri uyu wa gatandatu nyuma yo gukorerwa isuzuma ku bitaro bya Murunda. Uwafashwe mu gihe urukiko rwaba rumuhamije icyaha yahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu. Ngira ngo murabyiyumvira neza rwose ko mu karere ka Ruhango hari inkuru ebyiri zitangaje zibabaje kandi aho abantu bakomeje kugenda bicana urusororongo ndetse ugasanga ibyo bapfa n'ibintu bitumvikana aho abantu bapfa inkweto bakagira aho bicana ndetse n'ibindi bintu byinshi bikomeje kugenda bitangazwa muri iyi minsi rwose umuntu yabyumva kumva ko mu by'ukuri bitari bikwiye ko abantu bakwicana bapfa ubusa kandi koko nk'uko umuyobozi yabitangaje kwihanira ntabwo ari byiza muri leta y'u Rwanda. Ngira ngo muri kubyiyumvira neza neza ko ari ibintu bibabaje amakuru akomeje kuba menshi ndetse Pilot Rwanda nzajya nkomeza ngende nyibagezaho gatanu kuri gatanu wo wicyo usabwa kandi subscribe amakuru yo ngenya kugezaho gatanu kuri gatanu mukanya ndagaruka ngugezaho nandi makuru arabagezweho muri ako kanya cyane cyane amakuru yibanda ku myidagaduro ndabakura cyane press up.